ibyiringiro mu buzima bwawe hari ibyo uzi ibyo ni imputagihe n'indagiro foro igisigaye ni ahazaza uko bizamera ntabwo mbizi none se urashaka guhangana n'ahazaza nta gushidikanya nta n'ubwoba kurikira ikiganiro ibyiringiro by'umugisha kuri radiyo ijwi ry'ibyiringiro dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu kirisito ari we mpana yacu ikomeye nk'umukiza by'umugisha shuti mukundwa wo ukuri kera dijwi ry'ibyiringiro ivugira i kigali kuri fm ijana na gatandatu n'ibice bine ndagusuhuje ubuntu n'amahoro biva ku mana data twese no ku mwami wanjye yesu christophe bibane nawe ngo uhaye ikaze mu kiganiro ibyiringiro by'umugisha uyu munsi tugiye gusubukura insanganyamatsiko twatangiye ubushize ivuga ngo yesu n'amategeko turacyari mu butumwa bwiza uko bwanditswe n'amatayo mu gice cya gatanu ubushize twabonye umugabane wa mbere w'iyisanganyamatsiko ubu rero tukaba tugiye kureba umugabane wa kabiri Ndakurarikira kuba hafi y'inyakiramajwi yawe kugira ngo ukurikire iki kiganiro uwo muri kumwe kuri mikoro ni erike ruhangara mbere y'uko dukomeza reka ngo usabe tubanze isengesho data wa twese uri mu ijoro mwana ikomeye mwana ishobora byose mani itubeshejeho izina ryawe rihabwa icyubahiro kongeye kugushima kubwi neza n'urukundo rwinshi rutangaje utugirire igihe cyose kongeye kugushima kubwi ibihe byiza nk'ibi ngibi uhora uduha kugira ngo twige ijambo ryawe uyu mwanya tugiye gusubira mu butumwa bwiza uko bwanditswe n'amatayo tugiye kureba ubusobanuro yesu wahaye amategeko turakwingize kugira ngo utubashishe gusobanukirwa biruseho tubisabye mu izina rya yesu ameni ala pukundana ibyiringiro fm ijana na gatandatu n'ibice bine ikiganiro cyacu ni ibyiringiro by'umugisha nawe insanganyamatsiko yacu iravuga ngo yesu n'amategeko umugabane wa kabiri turi gusoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe n'amatara yo mu gice cya gatanu ubu noneho tugiye guhera ku murongo wa makumyabiri na karindwi n'umurongo wa makumyabiri n'umunani yesu yarakomeje aravuga ngo nkumvise ko byavuzwe ngo ntugasambane yeweho ndababwira yuko umuntu ureba umugore akamwifuza abamaze gusambana nawe mu mutima nyuma yo gusobanura birambuye ibijyanye n'itegeko rya gatandatu ribuzanya kwica yesu yakomereje ku itegeko rya karindwi ribuzanya gusambana mu gushaka gusobanura ririya tegeko yasubiye mu itangiriro mu kuvuga ati ndeweho ndababwira yesu yashingiye ku mugambi imana yari ifite bwa mbere ubwo yahuzaga umugabo n'umugore bagashyingiranwa uwo mugambi ukaba uboneka mu gitabo cy'itangiriro mu gice cya kabiri umurongo wa makumyabiri n'umwe kugeza makumyabiri na kane muri uriya mugambi w'imana gushyingiranwa ko ari kugendereye gukemura ikibazo cy'ubwigunge kugira ngo umuntu atabaho wenyine ndetse no gushyiraho urugo abana bazakuriramo kandi bakahabonera uburere buboneye urugo rero rwashyiriweho kuba ahantu heza ababyeyi n'abana bose hamwe bazajya bigira iby'imana we turi kumwe mu kiganiro ubwo Yesu yavugaga ati umuntu wese ureba umugore akamwifuza aba amaze gusambana nawe mu mutima yashakaga mbere na mbere kwibutsa ko ubwiza bw'umugore ari impano yatanzwe n'umuremyi w'urukundo ikindi dukwiye kumenya ni uko rukuruzi ihuza umuntu w'igitsina gore n'umuntu w'igitsina gabo bayishyizwemo n'umuremyi iyo rero iriya rukuruzi ikoreshejwe mu buryo bwiza bwategetswe n'imana iba ari nziza ariko iyo uyobye inzira igakoreshwa mu gukemura ikibazo cyo kwikunda cyangwa mu gukemura ikibazo kirari ry'umubiri ihinduka imbaraga kirimbuzi ya mbere ku isi ubwo rero yese ihanagirizaga abantu ababuza kureba abagore bakabifuza nta gushidikanya yatekerezaga ku itegeko rya cumi ribuzanya kwifuza mu yandi magambo umugabo witwararika mu mibanire ye n'abagore akirinda kubararikira aba yubahirije itegeko rya cumi hamwe n'irya karindwi kirisite yagaragaje hariya ko icyaha atari igishyizwe mu bikorwa gusa ahubwo gitangirira mu bitekerezo no mu mahitamo dukora umuntu washyize icyaha mu bikorwa n'umuntu washatse kugikora ariko agatinya ingaruka azahura nazo akifata cyangwa akabura uburyo bwo kugikora bose ni abanyacyaha kimwe imbere y'imana kureba umugore utari uwawe cyangwa umugabo utari uwawe ukabona ko ari mwiza ibyo rwose si bibi ikibi ni ukugezaho umwifuza ni ukugezaho umurarikira ibyo ni byo bibi nta wundi muti ukize indwara yirari usibye gutuza yesu mu bitekerezo reka dukomeze mu cyigisho umurongo wa makumyabiri n'icyenda n'uwa mirongo itatu ijisho ryawe ry'iburyo nirigushuka rikakugusha uri nogore uri uritekure ibyiza ni uko wapfa ijisho rimwe biruta ko umubiri wawe wose waje muri gihe nomu n'ikiganza cyawe cy'iburyo ntikikugusha ugice ugite kure ibyiza ni uko wabura urugingo rwawe rumwe biruta ko umubiri wawe wose waje muri gihe nomu nyuma yo kuvuga ko icyaha gitangirira mu bitekerezo christos yerekanye inzira kinyuramo kinjira iyo kinjira mu buzima bw'umuntu kinyura mu myanya y'ibyiyumviro by'umubiri ubusanzwe umuntu agira inzira z'ibyiyumviro eshanu ari zo kureba kumva gusogongera ikintu ukumva uburyohe bwacyo guhumurirwa no gukorakora ku kintu cyangwa se gukora ku kintu kuri benshi inzira icyaha gikunze kwinjiriramo ni inzira y'ijisho inzira yo kureba umuntu rero wirinda kureba kumva gusogongera kwihumuriza no gukora ku bintu bishobora kugusha mu cyaha aba arimo yirinda kugira ibitekerezo by'icyaha umuntu wirukana muri we ibitekerezo by'icyaha ku kanya bikimara kumwinjiramo aba arimo yirinda ko ibyo bitekerezo byakura maze bikaba byatuma ashyira cya cyaha mu bikorwa igihe uburyo bwaba bubonetse impamvu christ yabayeho ubuzima butagira icyaha ni uko mu bitekerezo bye hatigeze hageramo ikintu cyose kivuye ku buhendanye bwa satani mu kuvuga ngo ijisho ryawe ry'iburyo nirigushuka rikakugusha urinogore uritekure yesu yashakaga kuvuga ko ikiruta ari uko umuntu yabaho muri ubu buzima afite ubumuga bwo kutabona kuruta ko yazatakaza ubugingo bwiteka ntabwo kiruto yari arimo ahamagarira abantu kwinogoramo amaso ngo batazavaho bareba bibi ntabwo kandi yari arimo ahamagarira abantu kwikuraho ibiganza cyangwa se izindi ngingo z'umubiri ahubwo yari arimo akangurira abantu gukora ku buryo baginga ibitekerezo byabo kwanga kureba ikintu kibi ni kimwe no kugira ubumuga bwo kutabona kandi ibi byagiye birinda benshi kugwa mu cyaha Mu kuvuga ibyo guca ikiganza christian yari arimo abwira abantu kwirinda gukora ikibi dukwiye kwirinda kureba cyangwa gukora ku kintu kibi dukwiye kwirinda kandi tukarinda abana bacu gukora ku bibi nk'inzoga cyangwa se ku biyobyabwenge cyangwa se kureba amashusho y'urukozasoni agaragara mu mafilime no mu ndirimbo by'iki gihe kuko byanduza ibitekerezo umukiliriya akwiye gukurikiza urugero Yobu wavuze ati nasezeranye n'amaso yanjye none se nabasha kwifuza umukobwa aya magambo aboneka mu gitabo cy'umukuru Yobu mu gice cya mirongo itatu na kimwe umurongo wa mbere turakomeje mu kiganiro cyacu tugeze ku murongo wa mirongo itatu n'umwe na mirongo itatu na kabiri kandi byaravuzwe ngo uzasenda umugore we amuha urwandiko rwo kumusenda ariko ngeweho ndababwira yuko umuntu wese usenda umugore we atamuhora gusambana aba amuteye gusambana kandi uzacyura uwasenzwe azaba asambanye nk'uko kirisito yaje kubisobanura nyuma yaho ntabwo gutandukana kw’abashakanye abashakanye yari mu mugambi wa mbere w'imana ubwo yahuzaga umugabo n'umugore muri Edeni. ahubwo gatanya muri isiraheli yaje nyuma ishyizweho n'amategeko ya munsi kubwo imitima y'abagabo yinangiye aya magambo tuyabona muri matara cumi n'icyenda umurongo wa karindwi n'umunani byumvikane neza ko na munsi atari we washyizeho gatanya ahubwo kubwo kuyoborwa n'imana munsi yihanganiye za gatanye zariho ku gihe cye maze ashyiraho amabwiriza azigenga kugira ngo hatabaho gukomeza kurenganya abagore ku gihe cya munsi abagabo b'abisirahiri bari baradukanye ingeso zo gusenda abagore uko bashaka ku buryo umugore yashoboraga gusendwa azize ko yatetse ibiryo bigashirira kandi iyo umugore yabaga yatawe n'umugabo we nta wundi mugabo washoboraga kumucyura kuko imbere y'imana yabaga kiri uw'umugabo we wa mbere mu rwego rero rwo kurengera abagore bahuraga ntabwo karengane munsi yashyizeho amategeko ko umugabo wese uzajya asenda umugore we azajya amuha n'urwandiko rwemeza ko amuretse burundu bityo akaba amuha uburenganzira bwo kuba yakwishakira undi mugabo cyangwa se yashakwa n'undi mugabo ubwo yesu rero yazaga yavuze ko nta na rimwe imana yigeze yemerera umugore n'umugabo gatanya ahubwo ko yayihanganiye ku kindi ku gihe cya munsi ariko uko bidakwiye kubaho kuri yesu ikintu rukumbi gishobora gutuma habaho gatanya ni ugusambana muri bibiriya y’ikigereki ijambo yesu yakoresheje avuga gusambana ni poruneyiya bishatse kuvuga imibonano bitsina nubwo yesu yavuze ko hatagomba kubaho gatanya usibye igihe habayeho guhemukirana bashakanye ntabwo bishatse kuvuga ko umwe mu bashakanye afatiye mugenzi we mu cyaha cy'ubusambanyi agomba guhita yaka gatanya yesu nanone yavuze ko igihe mwene so aguhemukiye ugomba kumubabarira inshuro nyinshi kereka gusa igihe uwahemutse yanze kwakira imbabazi yahawe nibwo wahemukiwe afite uburenganzira bwo kwaka gatanya mu isi hariho impamvu nyinshi zitera abashakanye gutandukana twavuga nko kutumvikana ku mutungo guhohoterwa n'izindi izi mpamvu zose ntabwo Yesu yemera ko zikwiye gutuma habaho gatanya iyo yemera gusa niriya imwe igihe habayeho amahane mu rugo umwe akaba yenda ashaka kwica undi hakwiye kubaho na by’igihe gito ariko nta gatanya igomba kubaho umubano wabashakanye wangijwe n'icyaha yesu yazanywe no kuwusana ngo awusubize ubwiza wari warahawe n'umuremyi tugeze ku murongo wa mirongo itatu na gatatu ndakwibutsa yuko insanganyamatsiko yacu ivuga ngo yesu n'amategeko turi ku mugabane wa kabiri ari na wo wa nyuma turasoma umurongo wa mirongo itatu na gatatu tugeze ku murongo wa mirongo itatu na karindwi kandi mwumvise ko abakerera bagwiye ngo nukarahire ibinyoma ahubwo uzakorere umwami imana ibyo wayirahiye ariko njyeweho ndababwira kutarahira rwose naho ryaba ijuru kuko ari ryo ntebe y'imana cyangwa isi kuko ariyo ntebe y'ibirenge byayo cyangwa iyerusaremo kuko ari ururembo rw'umwami ukomeye kandi ntuzarahire umutwe wawe kuko utabasha kweza agasatsi kamwe cyangwa ngo ukirabuze Ahubwo ijambo ryanyu ribe ye cyangwa se oya oya ibirenze ibyo bituruka ku mubi Mu kuvuga ati ntukarahire ibinyoma kirisita yakumuzaga ku ndahiro abantu bajya bagira bemeza ko ikintu runaka ari ukuri cyangwa se basezerana kuzagira ibikorwa runaka bakora yari arimo abuzanya kubeshya mu ndahiro by'umwihariko gushyira izina ry'imana mu ndahiro y'ibinyoma kuko biba ari ukuritesha agaciro christo kandi yakomeje avuga ko igihe cyose umuntu asezeraniye imana kuzayikorera ikintu runaka agomba kugisohoza uko byagenda kose kiriya gihe abayuda bari bafite umuco wo gukunda gukoresha indahiro kenshi bari bafite kandi n'umuco mubi wo gushakisha amayeri yatuma badasohoza ibyo barahiriye ubwo christ yari imbere y'urukiko rw'umutambi kayafa yasubije ikibazo akoresheje indahiro tubisoma muri mata makumyabiri na gatandatu murongo uwa mirongo itandatu na gatatu na mirongo itandatu na kane iyo inshuro zitandukanye intumwa paul nawe yagiye atanga imana h'umugabo kwibye agiye kuvuga ari ukuri urugero hari aho yabwiye abakora intate ariko imana niyo ntanzeho umugabo ku bugingo bwange yuko icyatumye ntongera kuza ikora into ari ukubababarira tubisoma mu rwandiko rwa kabiri rw'abikora into mu gice cya mbere umurongo wa makumyabiri na gatatu ntabwo amategeko cumi y'imana abuzanya gukoresha indahiro ahubwo abuzanya kurahira kandi uziko ugiye kuvuga ibinyoma. niba hari umuntu wakagombye kujya atanga ubuhamya buri gihe akoresheje indahiro ni umukristo ibyo umukristo akora byose n'ibyo avuga byose bigomba kuba biciye mu mucyo ku mukristo kuvuga yego cyangwa hoya ubwabyo biba bifite uburemere kurusha kuvuga amagambo menshi kuko akenshi abantu baba bamuziho kuba umunyakure mbese buri gihe usohoza ibyo warahiriye cyangwa se ibyo wasezeranye byibazeho muri aka kanya turakomeje mu kiganiro cyacu tugeze ku murongo wa mirongo itatu n'umunani na mirongo itatu n'icyenda mwumvise ko byavuzwe ngo ijisho rihorerwe irindi n'iryinyo rihorerwe irindi ariko njyeweho ndababwira kutabuza umuntu mubi kubagirira nabi ahubwo urushyi mu musaya w'iburyo umuhindurire n'uw'ibumoso ibise bishatse kuvuga iki kuva ku murongo wa mirongo itatu n'umunani kugeza ku wa mirongo ine na kabiri yesu yerekana inyifatuma kuri agomba kugira igihe ahuye n'ihohoterwa mu kuvuga ati mwumvise ko byavuzwe ngo ijisho rihorerwa irindi n'iryinyo rihorerwa irindi yari arimo akumuza ku itegeko ryari ryarahawe abisirahere kera riboneka mu gitabo cyo kuva mu gice cya makumyabiri na kimwe na makumyabiri na kane ubwo rero iriya itegeko ryatangwaga byagabanyije amakimbirane iyo abaho kera yo guhora insigo hagati y'imiryango aho byabaga bimenyerewe ko iyo umuryango umwe wabaga wahemukiwe n'undi habagaho kwihorera iryo tegeko rero ryaje gushyirwaho kugira ngo abaturage bamburwe uburenganzira bwo kwihorera ubwabo ahubwo bijye bikorwa n'inkiko ni ukuvuga ko mu by'ukuri n'ubwo wahemukiwe yabaga horewe n'urukiko ntibyabaga bimukuyeho ko nawe yihoreye shuti we turi kumwe mu kuvuga ati ''gewe ndababwira kutabuza umuntu mubi kubagirana nabi'' ntabwo yesu yashakaga kuvuga ko dukwiye kureka umuntu mubi akatugenza uko yishakiye ahubwo yashakaga kuvuga ati'' ntimukajye mushaka kwihurira kubw'ibibi mwakorewe'' ntabwo umukilisi akwiriye kwicicikira igihe arenganyijwe ashobora kubaza impamvu arenganyijwe kuko na yesu bwe ubwo yakubitwaga mu rukiko yabajije icyo akubitiwe gusa umukristo abujijwe kwitura inabi yagiriwe ahubwo akwiriye gukurikiza amagambo paul yabwiye abaroma ati ikibi cye kukunesha ahubwo unesheshe ikibi ikiza umwanzi wawe nasonza umugaburire nagira inyota umuhe amazi yo kunywa kuko uzaba urunze amakara yaka ku mutwe we kandi uwiteka azakugororera mbese iyo umuntu aguhe ubigenza ute wowe ese aho nushakisha uburyo bwose wazamwihimuraho nuramuka ukoze nk'ibyo yakoze azumva ko n'ubundi byari bikwiriye ko abikora kuko ibyo yakoze byari ukuri uburyo bwiza bwo guhana umuhemu ni uku no kumwitura ineza ku kibi yakoze umutima we ntuzamuhe amahwema kandi ngo yisubireho ntatihanagoyisubireho uwitekubwe ntazabura kumuryoza ibibi yakoze aguhorere guhora n'uko uwiteka reka twumve noneho ibivugwa ku murongo wa mirongo ine na mirongo ine na kabiri umuntu ntashaka kukuburanya ngo agutware ikanzu yawe umuhe n'umwitero ugutegetse kujyana nawe mu gikingi kimwe umujyane no mu cya kabiri ukwaka umuhe kandi ushaka kugutira umwerekeza umugongo ibise byo bivuze iki dukurikije bibiliya y'umwimerere yo mu rurimi rw’ikigereki yesu yabwiye abari bamuteze amatwi mu cyigisho yatangiye ku musozi ko igihe umuntu ashatse kujya kubarega mu rukiko ashaka kubatwara ikanzu bagomba kumuha n'umwitero uyu mwitero uvugwa wari nk'ikote rinini akenshi bakaba barawifubikaga ndetse bakawiyorosa nijoro Abayuda b’abakene bo wasangaga uriya mwitero ari cyo kintu cy'agaciro babaga bafite gusa ku buryo byajyaga bibagora kubona ikindi kintu batangaho ingwate iyo babaga basaba guhabwa inguzanyo ibi rero byatumye munsi asohora itegeko ryo kubarengera rivuga riti ntiwaka umwenda wa mugenzi wawe ho ingwate izuba ntiri karengwe utawumushubije kuko ariwo yambara wonyine ariwo mwambaro wo ku mubiri we aziyorosa iki nta nakira nzamwumvira kuko ndi umunyambabazi aya magambo aboneka mu gitabo cyo kuva mu gice cya makumyabiri na kabiri umurongo wa makumyabiri na gatandatu kuba rero umwitero wararushaga agaciro agacirikanzu kwemera kurekera umuntu ushaka kuwutwara mu buriganya utabanje guhangana nawe byerekana kugira ubuntu bwinshi bwo gutanga Yesu rero yashakaga kuvuga ko igihe umukilisite arenganyijwe akamburwa ibye adakwiriye gutera guteramahane ahubwo agomba kurangwa n'ituza n'ubugwaneza mu kuvuga ati ugutegetse kujyana nawe mu gikingi kimwe mujyane no mu cya kabiri Yesu yarakomoje ku mirimo y'agahato abasirikare b'abaromba bajyaga bakoresha abantu bakabikoreza imitwaro y'ibikoresho byabo bya gisirikare iyo umuntu yangaga kubatwaza baramukubitaga bakamugira intere ni muri ubwo buryo bategetse uwitwaga simoni w'umunyakureni kwikorera umusaraba wa yesu nawe agahita abyemera atazu kuko yari azi ibyo ari gukurikiraho iyo yanga itegeko ryavugaga ko uwikorejwe umutwaro yagombaga gukora urugendo rutarenga kilometero imwe na metero magana atandatu iyi ntera rero akaba ariyo yiswe igikingi yesu rero yigishije ko umukristo akwiriye gukora inshuro ebyiri z'umurimo ategetswe gukora kandi akawukora anezerewe umujyi wa kaburinawomu aho yatangiye kiriya cyigisho wabarizwagamo ibirindiro by'ingabo z'abaroma ubwo yavugaga ariya magambo abari bamuteze amatwi bari babonye itsinda ry'abasirikare ritambuka hafi yabo Abayuda biringiraga ko Mesiya azaza agacisha bugufi ubwirasi bw'abaroma ariko hariya yesu yabahaye inama yo kubaha buriya butegetsi hanyuma mu kuvuga ngo ushaka kugutira ntumwerekeze umugongo yesu yashakaga kuvuga ko ugize icyo agutira udakwiriye kumuhakanira abaturage b'ubwami bw'ijuru bagomba kurangwa n'umutima ukunda gutanga gutanga nicyo gikwiriye kuranga aba tugeze noneho ku murongo wa mirongo ine na gatatu na mirongo ine na kabiri mwumvise ko byavuzwe ngo ukunde mugenzi wawe wange umwanzi wawe ariko njyeweho nti mukunda abanzi banyu musabira ababarenganya nibwo muzaba abana baso mu ijoro kuko ategeka izuba rye kurasira ababi n'abeza kandi abakiranuka n'abakiranirwa abavubira imvura ijambo ry'ikigere ryakoreshejwe hariya bavuga ngo ukunde mugenzi wawe ni agapawo aha akaba ariho hakomoka izina agape iri jambo rikaba risobanura urukundo ruhanitse rutagira ikiruruta rutagira ikigombero ni urukundo rutihugiraho rwa rundi rutuma umuntu yitangira abandi ku bayuda uwo bitaga mugenzi wabo yabaga ari umwisirahire mwene wabo yaba ari umwisirahire kavukire cyangwa se we kubwo kuyoboka imyemerere ya kiyuda ndetse n'abasamariya bitwaga ko bafitanye isano y'amaraso n'abayuda bari barahejwe bafatwaga nk'abanyamahanga umugani w'umusamariya mwiza uboneka muri ruka mu gice cyacu mu murongo wa makumyabiri na gatanu kugeza makumyabiri na karindwi yesu yakuyeho iriya myumvire maze yigisha abayuda ko umuntu uwo ari we wese ari mugenzi wabo urukundo rwa gikristo rushakira icyiza abantu bose hatitawe ku ibara ry'uruhu rwabo hatitawe ku bwoko bwabo cyangwa se ku idini bakomokamo burya urwango ni umusaruro mu kwishyira hejuru abayuda bajyaga bibwira ko ubwo bari urubyaro rwa burahamu bafite icyo basumbije abandi bantu bose babonaga abanyamahanga nk'abantu badafite icyo bavuze mu kuvuga ari ya magambo yo hejuru rero ni nkawe yesu yakababwiye ngo amategeko avuga ko mugomba gukunda bagenzi banyu ariko njyeweho ndababwira ko mugomba gukunda n'abanzi banyu abayuda bajyaga bibwira ko imana imeze nk'abo ikabikunda abayikunda gusa ndetse ikaba ari wowe bonyine iha imigisha maze abatayubaha ikabanga ndetse ikabimana n'imigisha yayo Yesu rero yagejeje kure asobanura impamvu tugomba gukunda abanzi bacu iyo mpamvu nta yindi ni uko imana nayo ari’ ariko ibigenza ntiirobanura ku butoni. ni iyo imvura iguye ntabwo iyi kugwa mu mirima y'abantu bayubaha gusa no mu mirima y'abanyabyaha na irahagwa ujya kubona ukabona umuntu utajya asenga ndetse utazi n'aho umuryango w'urusengero uba ariko ukabona ibyo akora byose muri ubu buzima biramuhira nta yindi mpamvu ibitera ni uko imana idukunda twese kimwe igihe rero ukunze mugenzi wawe kandi ugasengera umuntu wese ukurenganya cyangwa se uwaguhimukiye ukamwifuriza ibyiza uba wisanisha na so wo mu ijoro mu mico mbese usa na yesu byibazeho wowe umurikiye turimo turasatira umusozo turasoma ku murongo wa mirongo ine na gatandatu kugeza mirongo ine n'umunani nimukunda babakunda gusa muzahembwa iki mbese abakoresha ikoro nabo ntibagira batyo ni nimuramutse bene wanyu bonyine abandi murabarushe iki mbese abapagani nabo ntibagira batyo namwe mube mukiranutse uko se wo mu ijoro akiranuka nyuma yo kwigisha abigishwa be n’abandi bari bamuteze amatwi gukunda abanzi babo no gusabira ababarenganya yesu yababajije icyo byaba bimaze bagiye bakunda ababakunda gusa mbese ikidasanzwe baba bakuze ni ikihe? Mu kubabaza ati nimuramutse bene wanyu bonyine abandi mu barushiki? yesu yari arimo akomoza kundamutso izwi ku isi yose yo mu burasirazuba bwo hagati yo mu rurimi rw'igihe burayo izwi nka sharon cyangwa se mu rurimi rw'icarabu izwi nka salamu bisobanura amahoro iyi ndamutso ikubiyemo kwifuriza uyibwiwe imigisha by'umwuka n'iby'ubutunzi yesu rero yeretse abari bamuteze amatwi ko nta kintu gihambaye baba bakoze igihe bakoze ibyo buri wese akora kuko n'abapagani barasuhuzanya shuti mukundwa yo twahuriye ku murongo w'ibyiringiro fm ijana na gatandatu n'ibice bine uyu munsi soza reka nkubwire ko ubwo yari ageze ku musozo w'imfashanyigisho esheshatu yatanze asobanura amategeko y'imana ku buryo bwimbitse yesu yerekanye ko mu bwami yaje kwimika imyitwarire y'imbere mu mutima w'umuntu ariyo yerekana gutungana kw'imico ye ntabwo imyitwarire umuntu agaragaza inyuma ariyo gusa yerekana ubutungane bwe abantu bareba ibigaragara ariko imana yo ireba mu mutima nk'uko tubisoma mu gitabo cya mbere cya samweri mu gice cya cumi na gatandatu murongo wa karindwi naho mu kubabwira ngo mube mukiranutse nk'uko soma ijuru akiranuka ntabwo hano yesu yari arimo ababwira ibyo kubaho muri iyi si batagira icyaha na kimwe muri ubu buzima kuko kwezwa aribyo bita santifikasiyo ni igikorwa kigenda gikorwa gahoro gahoro mu rugendo rwa gikirisito ntabwo ushobora kubyuka rimwe ngo uvuge ngo uhereye ubu sinzongera gukora icyaha na kimwe ntabwo byagukundira rwose urugendo rwo kureka ibyaha ni urugendo rukomeza uhamagarirwa kugenda ureka ibibi umunsi ku munsi kugeza ubwo Yesu azaza akaguha ikuzo ikiganiro cyacu n'aha tugisoreje uyu munsi tuzasubira ubutaha mugo ndagusabira ngo imana yanjye ibane nawe tuzasubira ubutaha wari kumwe na Eric ruhangara mu gusoza ndagusabira ngo imana yanjye ibane nawe iguhe amahoro ikurinde kandi kubashishe gukomeza urugendo rwo kureka icyaha n'igisa nacyo ndabigusabira mu izina rya yesu amen ibyiringiro mu buzima bwawe hari ibyuzi ibyo ni impitagihe n'indagiro fori igisigaye ni ahazaza uko bizamera ntabwo mbizi none se urashaka guhangana n'ahazaza nta gushidikanya nta n'ubwoba kurikira ikiganiro ibyiringiro by'umugisha kuri radiyo ijwi ry'ibyiringiro dutegereje ibyiringiro by'umugisha hari ibyo kuzaboneka ko ubwiza bwa yisukirisito ari we mpana yacu ikomeye nk'umukiza habe ibyiringiro by'umugisha gisha gisha gisha